andi kumwe hano na Claude mpawe n'Imana. Claude nguje gutanga gasopo ariko eh bien sûr gasopo rwose cyane rwose uneze neza wanze kwemera kuri umugore wa gasopo nge ndu muri gasugi hasa ubu nibira bintu kandi sabikura he kwire ko afite umugore we yashatse ubundi avuga ngo Leo sport n'umugore wa gasugi abikuye he kuko ari umugabo umwe winyamena mugeze kuvuga ngo kenise yo tugiye gukina ngo ngora kana ajyanwa akita viagara viagara nyira impamvu bivuze nuko rubundi azana ibintu by'abagore n'abagabo Leo sport ntishobora kuba umugore w'ikipe yose yari yose muri iki gihugu usibye na gasoje niyo twita umukeba nitwa umugore wayo kenisero niba ashaka amafaranga ashaka neza ariko ari gukoresha amagambo tutakwita amagambo adasobanutse yakoze hirya no hino ahantu hose ibyamamare byose yarabimanuye ku munsi w'ejo ngo barebuze amahwemo Leon Sport izatamara oya ibyo ngibyo Kenisi turamumenyereye Kenisi okay ku ruhande muri ka tubanze tumushime kubera yuko Kenisi yaje muri football ashaka ko industry kugira ngo nawe agire icyo abonamo cyane cyane mu buryo bujyanye na mikoro yagiye gukina Leon Sport arabizi ko ariyo kipe bita kimaranzara yumva ngo gushaka uburyo bwose bona amafaranga iyo tumushima yo nuko abafana baza aba entertaining baza rwose akazana ba DJ nabonye yakoze nagashya yazanye ba wundi ngo ntibari nyashe akora nagashya sizi nundi yahamagaye ngo yitwa Semu simusorizaho ibyo byose ni strategies nta kibazo abashaka kugira ngo buri sector yose ishobore kuza muri stade twebwe ntacyo bidutwaye kuko n'umundi ntago bose bashaka kuruta abafana ba Rayon Sport ariko iyo tumusaba ni kimwe gusa Kenisi mushuti wanjye uri mushuti turaziranye gabanya kuvuga ikipe ya Rayon Sport mu kanwa kawe ukora ibyo byabi byose bishobora kugira ngo n'amafaranga ari ukure mu bintu bijyanye n'amagambo twakwita ko adasobanutse ugira nawe utwite ko turi umugore wawe nazo nawe tuvanga umugabo turi umugabo wacu ko ntabwo turi babandi twa dufite igitsina gore n'igitsina gabo muri Rayon Sport turihagije ntabwo twajya gushaka umugabo muri gasoje twa Kenisi ko twebwe tugendera ku muco ariko nakure mu kanwa ke ikipe itwa Rayon Sport mu rwego rwo kwipfubye waruvuze ngo ni kimaranzara Rayon Sport kuri gasogi kuba ari kimaranzara ejo gahunda y'abakunzi ba Rayon Sport abafana bazaza ari benshi hoya nibyo rega urumva muri match tumaze gutakaza navuga ko twanganyije ebyiri ntabwo abafana bishimye ariko umufana wese umaze iminsi ureba imyitozo ikipe imeze neza ikipe nta kibazo gihari kandi wenda twagiye n'Imana ibijyanye na kipe nasiyonali bituma match yacu na APR Rio de Janeiro mu Rwanda isubira inyuma twifuza kuzahura na APR dufite amanota ashoboka nuvuga ngo amanota ya gasogi amanota ya Rutsiro so bivuga ikire bivuga yuko uyu munsi nta nubwo turi kureba ibyo Kirese ari kuvuga gusa turimo tureba ko dukeneye bwa butatu bwacu butagatifu aribwo ubwo ni staff n'ubuyobozi birumvikana hakaza ndetse n'abakinnyi hakaza none n'umukinnyi wa 12 ariwe mufana ko Rayon Sport nyine kiranga nuko ari kipe y'abafana so bivuga iki rero muri stade amahoro tugomba kwigaragaza tugomba kuba turi benshi birumvikana ariko tuje gushaka amanota atatu ntabwo tuje kugira ngo twemeze Kenisi yuko turi mu rwego rumwe no tuje gushaka amanota atatu tutaye twabura mu mikino ibiri imaze gutangira shampiyona Kenisi yaravuze ataje ashaka guhana abafana ba Rayon Sport bafanye piramide n'ubundi ku munsi w'ejo Rayon Sport izakena na gasogi n'umukino wa APR ari kuri kugenda imbere ikintu yavuze cyo guhana abafana kuba baraje gufana piramide cyo wagifasha Kenisi genda muzi cyane azite muzi akiri umunyamakuru usanzwe akora kuri City Radio tuze mu rutsi bwa kera n'umufana wa APR na business yagiye kwisha muri mukuru agira ngo ajijishe kugira ngo abe imuzombi ariko rumwe asanga afana APR kuvuga ngo bahamagaye bagenzi be rero nabahamagaye n'ubundi ko nawe ari umwe muri bo kuza guhana abafana barese bose barabana kubera iki ariko se bakoze se icyo ngicyo muzakimumbariza nimubona aze guhana abafana aze kubahana se ni polisi se ni iki adutsinda none se kuza kuduhana bisaba kwitwaza abafana ba APR Kenisi ndakubaye ntumbonye ariko nta kibazo nyisanzwe nkuzi wowe twaza intwaro zawe zose zishoboka nabo fana ushaka n'umundi namumvise ko yabahamagaye ngo bazareba kuri screen match yo mu Misiri ibyo nta kibazo gihari turaba sportif nta kibazo umusportif wese yemere kuza kureba match ashaka ariko ibijyanye mvuga ngo kuduha nabyo ubuse hari umwana uhana umukuru nta mwana uhana umukuru nta nubwo turi bakuru be twe turakuze twebwe turakuze turabye nta mwana uhana umubyeyi umwana agiye guhana umubyeyi ubwo yabyagenze gute abataye umuco bamuco mu muryango
uravuze uti gasogi none n'umwana ahubwo wa Rayon Sports nta nubwo ari umwana uruhinja uruhinja ntago ari umwana uruhinja ntago uruhinja rwemeye guhana umuntu aba ataramera amenyo akajya guhana uwamubyaye ntago byapfa gukunda rero suva mu twabyaye gasogi ariko twe turababyeyi mu Rwanda buryo umwana wese umufata nk'umwana n'umwana wese ufite umuco ukamufata nk'umubyeyi umwana ukoranye amenyo rero cyangwa umwana uvukanye amenyo wewe ari amahano bivuga yuko rero gasogi ishaje kuduhana yaba uruhinja rwavukanye amenyo urwo ruhinja se rwaba rubahanye nakubwiye ngo uruhinja ruvukanye amenyo abantu bajya kubaza mu muryango tuzi byagenze gute uruhinja ruvukanye amenyo rukavuka ruvuga that is a big problem ubwo mujya gushakishiriza mu muryango uti ibintu bitubayo n'amahano ntabwo gasogi yemerewe guhana Rayon Sports n'ibyo akunda ntibingana mu myaka ntibinganya mu bafana nta nubwo binganya mu kiri cyo cyose gishoboka ahubwo gasogi cyangwa kenisi ntibashaka amafaranga neza bakoresha amagambo atuje twe tuzaza ntagire ikibazo erika kandi muhere Kevin nawe yagizemo uruhare ibyo bintu nibyo ngira ngo nibyo nkubwira kenisi iyo atari gukinana Rayon Sports cyangwa tuta iyo atatwakiriye ariko twamwakiriye kenisi abura mu sportif ariko kenisi iyo agiye kwakira Rayon Sports atakaza ubu sportif avuga amagambo menshi cyane ariko nemera yuko kukanyenyeri ka Kevin nawe icyo yashyizeho nk'umusportif ko n'umusportif ariko umusportif abutakaza muri cya cyumweru cyo kujya gukina match ye yakiriye ya Rayon Sports na gasogi niyo mpamvu tumwihanganira muri iki gihe tukagerageza gukora bike bishoboka tukamwihanganira ko bashaka uburyo n'ubushobozi kugira ngo yanzara nyine tuyimumare ibyayo n'uko nawe gutuma ikibe n'ibintu bikomeye my friend ntabwo yabyoroshye cyane ntabwo akoresha uburyo bwose ngo abone amafaranga twagiye tubona abakunzi ba Rayon Sports bajyaga bakora udushya Rayon Sports ugasanga ari ibintu byinshi yagiye itegura by'ibikorwa bimwe na bimwe byo kuba yakwitegura match bamwe bati ntabwo babona amagambo yo gusubiza KNC ntabwo babasha guhangana na KNC ku kimwe mwe mutateguye nuko atari mwebwe mugiye kwakira cyangwa barajemo ku kantu ko kuba mwaratinye KNC buriya hari igihe umuntu ashobora kugera mu ntambwe 18 KNC aba yakoresha amagambo akomeye KNC yafashe perezida wa Rayon Sports unirwariye amushyira mu bintu bimeze nk'imiziki warabibonye KNC akoresha amagambo akomeye cyane buriya rero ugiye kumusubiza wowe ni wowe ufite ikibazo ugiye kumusubiza yakugusha mu mutego we ni kandi icyo abashaka twebwe icyo tuzi icyo kuko tumuzi tuzi ko ashaka amafaranga tuzi ko ashaka kugira ngo azabone iriya stade amore kugira ngo ikipe nka KNC ijye kuyaka ikipe nka gasogi nako sibyo ko nta KNC nta gasogi ni ibintu bikomeye cyane ni ukuvuga ngo rero yaravuze ati izi depanse nzazikuramo gute kugira ngo iyi depanse ya hano muri stade amahoro mu gihe ari stade imeze nk'iy'amaderibi gusa bizagenda gute bisaba gukoresha ashaka inkuni zose ariko nagiye mubwire ngo tuza KNC tuza aho tuzaza tuzatuje gushaka amanota atatu ibyo wateguye byose rwose ni byiza entertainment ibyo kurya ibyo kunywa birimo nta kibazo tuzabikonsoma ariko ibyo yandi amanota atatu byo abyibagirwe ayibagirwe rwose nta dushya duhari abakunzi ba Rayon Sports bateguye udushya n'udusanzwe iyi stade amahoro tumaze kuyimenyera kubera ko twayikinnyeho na PFC ngira ngo icyo mbwira abafana ba Rayon Sports gusa ni uko bakora design ya yuko bajya wishara kera noneho tukuvuga ngo hari hasi no hejuru mvuga ngo urebye mu ishumi rya kera ni hari ryaho ureba na VIP iyo urebye kote iruhande rwa VIP nabwo buri wese amenya aho agomba kwicara bamaze kumenya ko banaje muri match y'Amavubi nk'uko bisanzwe nabo bari mu bakunzi b'ikipe y'igihugu so byasaba kugira ngo ugende gutere muze kare nitwe twenyine tuzaturi hari agasoye n'abafana igira usibye ko yitabaje umusada w'abandi bantu ariko n'abandi bantu nabo bazabaje nubwo bashanze kwicara ahandi hakurya stade n'umuriza bimeze nk'aho ari yacu wadutumiye n'abafana agira so bivuga iki rero abafana ba Rayon Sports muze kare twagize n'Imana twabonye n'abakunzi ba Rayon Sports bashyizemo utubarimo hariya muri stade kugira ngo bazaze bisanga bafite ibyo kurya bafite ibyo kunywa ariko dutegereje ko isaha ya saa moya igera dushimira na federasiyo ndetse na minisiteri yuko umukino burya muri weekend umukino nijoro uraryoha aho kugira ngo abantu babonye muri za basket n'ahandi hose imikino burya ikunda kuba amasaha akuze iki gitekerezo ni cyiza nani makiba azabikomeze ku buryo imikino izajya iba ninjoro abantu bakajya muri stade mukuru w'igihugu yatwubakiye twongera kumushimira nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame yuko iyi stade isaba kugira ngo abantu bayitataringe baza hakiri kare ibikoresho byose birimo nta kabari hano muri Rwanda rusa na stade amahoro nta resitora yaba irimo hari imeze nka stade amahoro abantu baza hakiri kare icyo kunywa cyo kurya kirahari hanyuma uwitwa KNC tumubwire ngo ntuzongere n'undi munsi
nisaha nubundi muzamuri gukiniraho mukeba nabazaba ari gukina tunasoza Kenesa avuga ati Rayon Sport amatsinda ivuga nta yizi kuko nta matsinda yabagabo irageramo mukeba urabane nje zajya mu matsinda zako eh ngebe kuri iyo kibazo ndaza kwifata kora yuko ikipe ya peritsinze byaba ari byiza kubasotse iramuze ratsinzwe nabyo ni byaba ari byaho kuba biteguye ngiracyo bivuga kuri ibyo bintu eh aho handu rwose bahe nifasha eh rwose nta kibazo sawura murakoze cyane